우리 세경 학생이랑 느낌이 또 Inshuti yawe nawe itandukanye na Secyongo. 놀러 와요. Niko urabona batameze kimwe. Buriya rega urumva ibisatsi nk'uko usavi wakaraze imisatsi. 하시는 말 예의상 하시는 말인 거 알지? De buriya akubwiye mu kinyabupfura. 너 먹으라고 차린 거다. Ngaho ibiryo ngibyo. Ibiryo amaze iminsi 2 atarya. Ibiryo buriya ngo haryoha inzara. Iyo umuntu ashonje ibiryo biraryoha. Undi munyarwanda aravuga ngo umurengwe nawe uryana nk'inzara. Iyo umuntu yarenzwe aha. 늦지 않았냐? 어, 지금 이제 이런 집엔 방도 많지. Ku inzu yanyu ko ifite ibyumba byinshi. Bang. None niba ibifite 자고 가면 안 되냐? wanyemereye nkarara. 집 없냐? Ntabwo ugira iwanyu. 추워. 가스 끊겼거든. Iwacu harakonje, gaze yaradushiranye, ntabwo dufite ibishyushya inzu. Asbe. Urumva ni mu mbeho. Mwishyura angahe? 가스 한 번도 안 끊겨봤지. 돈 있어도 Ese bari babakatira gaze? Ntabwo ari ukuvuga ngo wakwishyura ijoro rimwe, biba bisaba igihe cyo kujya kubiburana. 그럼 찜질방 가. None se niba hakonje wagiye kurara muri sauna? 부모님은? 아빠는 지방 돈 벌러. Ababyeyi bawe bagiye gukorera mu ntara, badusiga aho ngaho, mbana na mushiki wanjye mutoya. 어, 미용실에서 숙식. Ariko ubu ngubu bakora muri salo, kandi muri salo ahantu akora ni naho arara, niho heza. Ubwo rero ndi mu rugo njyenyine. 매트 깔아줄 테니까 Ntacyo, reka nzane matora tuyirambure hasi uryame. 하고 갈래. Nanjye ndarara. 너 아버지가 걱정하시지 Iso ntabwo yakomerera nabi. Ah. 어머니 영국에서 오셨어. Ko mama yavuye mu Bwongereza se? 가지고 고... Yavuze ko ejo n'ubundi azaba ari aha. Ubwo rero 나 거기 ku kibuga cy'indege papa namubwira ko naraye kwa mama. 어머니는 나 친구랑 자는 거 허락하셔. Mama nawe namubwira ko naraye ku nshuti yanjye. Mama we ntabwo abikomeza nka papa. 뭐요? Hari ikibazo? 자기엔 Ah, ni gatoya gatanda ko turi batatu, ariko mono yagerageza ahisemo kurara undi na.